Oyes, reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV. Tugushimire ko wakoze subscribe cyangwa ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Aka kanya nshobora kukugezaho zimwe mu ngaruka zo gukoresha isukari nyinshi. Mu buzima busanzwe ni kenshi usanga abantu benshi bakunda kurya ibintu biryohereye cyane nk'amabiswi, bombo n'ibindi binyamasukari. Rimwe na rimwe ukabona benshi bifuza gushyira isukari irengeje urugero mu byo kunywa byabo, wenda nk'icyayi, igikoma cyangwa ibindi, kandi wenda ubona atari ngombwa. Nk'uko byemezwa n'abahanga mu by'imirire, bavuga ko mu byo kurya abantu barya harimo ibifite amasukari menshi nubwo abantu baba batabizi, kuko burya bivugwa ko ibiribwa bikorerwa mu nganda biba byifitemo isukari ingana na 74%. Ni mu gihe umuryango mpuzamahanga wita ku buzima uvuga ko umuntu agomba gufata isukari ingana na 5% ku munsi, bitewe n'uko inyinshi igira ingaruka ku buzima bw'umuntu. Mu ntangiriro z'ikinyejana cya 19, abantu banywaga isukari barirwa ku kiro kimwe ku mwaka, mu gihe uyu munsi wa none basanze impuzandenga igaragaza ko umuntu afata kilogarama 36 ku mwaka. Ibintu bigoranye kubigenzura kuko iba muri byinshi byifashishwa byaba ibiribwa cyangwa ibinyobwa bitandukanye, rimwe na rimwe tukayiyongereramo kandi wenda bitari ngombwa. Hari uburwayi rero bushobora guterwa no gufata isukari nyinshi burimo umubyibuho ukabije, diyabete, amenyo n'ibindi. Ngo isukari kandi ikora mu bwonko nk'ibiyobyabwenge bigatuma uwayimenyereye adashobora kuyireka. Ubushakashatsi bwakorewe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwerekana ko isukari ishobora kugira uruhare mu kwangiza ubwirinzi bw'umuntu, nko kwangiza uruhu, umuntu agasa n'ukuze kandi akiri muto. Isukari nyinshi kandi ishobora kwangiza amara, umuntu akaba yagira impatwe, bibizwi nka constipation, itera kanseri zimwe na zimwe nk'ifata amara n'ifata ishyira, yongera cholesterol mu mubiri n'ibindi. Ubushakashatsi buheruka gukorwa muri Kaminuza ya California bwasanze isukari ifashwe ari nyinshi ifite ubushobozi bwo gutuma umuntu ahura n'ibibazo by'ubwonko, kugira agahinda gakabije cyane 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 ku bakiri bato. Kubera izi ingaruka zose, bamwe bafashe icyemezo cyo kureka kuyikoresha cyangwa bakagabanya imikoreshereze yayo. Natwe rero byakatubereye isomo, abayikundaga ku bwinshi bagerageza kuyigabanya cyangwa rimwe na rimwe bakajya bayireka, cyane ko ibyinshi ari ibibi kurusha ibyiza uretse kumva iryohereye, ibindi byinshi ni ingaruka yakugira. Kurinda ubuzima bwacu rero dukoresha isukari nkeya cyane birashoboka, kandi bikaba byatugirira akamaro mu gihe kizaza. Tugushimye no dukomeje kubana ku Mvano TV, twakugezagaho bimwe mu byago ushobora guterwa no gukoresha isukari nyinshi. Ni inkuru twifashishije ubushakashatsi bwakozwe n'urubuga healthline.com. Niba utarakora subscribe, kana kuri buto y'umutuku byanditseho, ukurikize akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turagushimiye.